Kazi ubu nzagashobora koko? Gusa ubu ndabirangiza ryari? Najyaga narambiwe. Yabaga, yabaga. Meze neza rwose. Ibintu mu nzira. Ntabwo ari mu nzira urebye. Bose araje. Si mama w'abana bihera? Mama w'abana yagiye ku kazi. Abana si babari? Yagiye muri revision ku ishuri, ariko sinzi niba buri butahe vuba. Na mama w'abana si baza byabo? Mama w'abana yagiye ku kazi kandi ari burare. Umva se, tuzaba tudusanga nicaye nka n'ubundi iyo mu nzu hari irungu twicaranye hano. Si ubundi reka nze mubaze. Undi uzi ngiye maze kumenyera kurara njyenyine, ubu nawe uyu munsi urarara wenyine wumva ukuntu bimeze. Si mama w'abana ntarataha? Mama w'abana ntabwo ari burare. Arabuzwa n'iki se? Ararara ku kazi sha. Sha gusa nyine kuko ibintu bigayitse. Noneho wari ukugira ngo Nyine sha, sinzi uburyo ukuntu byagenda. Mama w'abana ntabwo ahari, ararara ku kazi. Nsanze nkakubwira. Mbwira, nta Ko kibazo. ntunyirukane. Nta kibazo, ndakumva. None wareka ijoro tukiharanira kuko byahita biba n'ubwuzuzanye ngo ariko uzikorera wenyine. Wari wumva ubu ngubu ngemaje kumenya ubu ngubu turamutse turaranye ntanagufumbata wagize. Ariko namwe ibintu mujyaga muravuga ngo bari kwibona. Ibikizi na se bose ntabwo ari byo. Si wowe wumva ibyo bintu bishoboka? Bose mawuza ntawe uhari, none urarara wenyine. Neza ubwo ubundi izi ndahinde nyine ntabwo kimaze kurara wenyine. Uzi imbeho ndarafite. Kurara wenyine. Mbese hari icyo wabaye? Sha, ntabwo ari byiza ko umuntu umukire nkawe ubwo se warara wenyine. Ah, ntacyo ntacyo bitwaye. Oya, ntabwo uyu munsi turararana singo bose. Ndaba ndakubwira n'amasaha ntagihari. Oya bosi. Manza urangize akazi ibintu. Oya, ubu akazi kera kabaye ngumba nakarangije. Manza urangize. Unyumvira bosi nose ubwo. Mbese warangije? Nizere ko birashoboka ariko. Ubwo ko ibyo uri gukora nurangiza ndakubwira. Ah, Imana izamfashe neza mabuja arariye twiraramire nawe. Ubwo nibyo uragusenga? Ubu ngubu. Ntabwo birashoboka. Nyumvira bosi. Ntabwo neza ibyo nibyo wasenga. Bosi, sinakubwiye ko narangije? Mbese urabirangije? Ariko none aka bosi ibyo kanya tubireke nza nkwereke. Kunyereka iki se? Reba, ukubona Chodeo uri kureba nongere se. Reba, si undi wagura ukwigira ibiki andahano vayo. Mbega. Mbega ijoro. Ah, ndi kumva habyutse nabi tukamwe umuntu yaraye neza amagoroba yisubiriye nta munsi. Ese mwana wa igihe twagendeye nta nzara uragira? Ahubwo inzara iranyishe. Umuntu uriya mukozi turasanga. Sha, ubwo umukozi nyine yatetse. Ariko niko ntatinda byagenze bite? Abasore ni bantu. Ngo badafungura. Abo bantu. Ndebe bafunguye. Aracyafunze. Ese na baranafunguye bombi. Barakwinjira. Ngozi ngoze ngo mwese hanze muze mumbwire ntakuzi musohoke mwambaye gutya byavuze ngo hanze. Hanze mabuja nawe rero. Ibi ni ibiki? Uvuye ku kazi. Shaka. Simba Bize mbere. byabaraye. Njye kura mwari muri ndeba kano kagabo. Njye kura wanshinze. Wareka nkakwakira. Umva we mbwira we n'uyu mukozi ngo habaye. Ubu ni uko dutahaga koko? Ni ukumutaha mwambaye n'ubusa mwese. Njye kura. Zana ngufashe. None se ko nari mvuye koga? Uvuye koga, nuko n'uyavuye koga. Njya nibwo nabyuka. Nibwo mwabyuka mu cyumba cyanjye. Uyu nguyu avuye gukaraba. Avuye gukaraba mu cyumba cyanjye? Oya, ntabwo tuvuye mu cyumba Uyu nguyu cyawe. ntabwo avuye mu cyumba. Mbasanzemo uri no kubimakanya, ariko we nta n'ikibazo. Ngengeneye uyu mugabo, bwira wari uri mu biki? Mvuye koga. Koga n'umukozi. Umukozi nibwo yabyuka. Nibwo yabyuka, mwaryamanye mu cyumba cyanjye? Oya, si ubundi waraye. Njye naraye mu kazi. Wewe njye ku kazi nirirwe mvunike, wewe uryamanye n'umukozi. Kureba reba nawe byakubaho. Tekereza nawe, tekereza kurara wenyine. Utarara wenyine hari uwo mwazanye ku isi? Ese ubwo wowe waraye wenyine mbyemera? Ntarara njyenyine. Mu ibiryo n'ibindi. Aho si waje guhereza uriya mwana ibiryo akwiriye? Njye ndi umukozi, uyu ntawe umwishyura. Genda uhereze umwana ibiryo. Kabye mbimurebere. Ariko wewe dusigare ubimbwire neza, ntabwo uri buze kuva hano. Ugasanga umuntu utuye hano ngaha, imyanda nk'iyi ngiyi mu gipangu cyacu kiri gutya, uyu muntu nta suku akoresha buriya. Ahubwo turaza kubyiga. Nta kuntu umuntu yaba angana gutya nta suku akora. Mwaramutse ye! Yego. Siko mbona muhagararanye hanze, umwe yambaye ubusa, undi yambaye, bimeze bitera? Uraho neza? Tuva muri dushe. Mwamuvuye muri dushe se? Kimaye isafuriya irimo ubusa. Nibyo maze kunkorera, nibyo maze kunkorera. Umva se nyine, oya, mugenze gake, mugenze Dore gake. ngibi bigiye gusha. Mbese Bigiye gusa kuva saa moya wari uri gukora iki? Mureke mbabaze ikibazo, mureke mbabaze ikibazo. Si wowe mudamu hano ngaho? Ni njyewe. Nese uyu mukozi ni uy'umugabo wawe, ko mbona bambaye gutya, ni ukubera iki? Sanze banca inyuma. Ngo? Ubu uri kugushyiramo banga w'urugo hasi. Nimba usanze baguciye inyuma rero, umva, biroroshye. Nimba usanze baguciye inyuma Twamushimye. Ntabwo ni ukubeshya, ntabwo gusiba. Ngo ni ukubeshya, ni ukubeshya yambaye. Nyine umva ikintu. Ukuntu byagenze. Umva ikintu muri bwiteho, njye mbisabire. Mwebwe muragenda mukora isuku hariya imbere, sibyo? Kuba mwambaye gutya nyine, ubwo mwaka. Si ubundi haraharinda kuba hari kuri uri he? Umukozi nazanye ashinzwe iki? Umva batabamugira, umva madamu, akira, akira, sibyo? Umva yemwa, nawe fata iyo nkoni yawe, nimushake mubice. N'ubundi iki gikozi nanjye cyarangiye. Ariko madamu waje. Nimushake mubice. Ibi bintu uteza. Oya, nibyo. Okay, noneho ndabona kubakubita byabananiye, sibyo? Byabananiye. Ubundi mwese, umva rero, wa mukozi nawe wamutamu, ubwo ubutaha bari kukubeshera wambaye gutyo uvuye. Nisiko avuye muri dushe. Avuye muri dushe, atava muri dushera, ariko Mu mana cyumba yanjye. cyanjye muri dushe. Umva, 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 aratawa mugore, nkubwire, sibyo? N'ubundi ako siringi. Umva, umva rero, nimba usanze yaguciye inyuma, sibyo? Reka nanjye nawe ntabwo wamuciye inyuma nyine, nanjye ntabwo mbivuze, hari ibyo mvuze na rata. Nanjye nawe nimba baguciye inyuma. Urabona wikize. Umva ariko wa mugabo. Ziba wa mugabo. Ubwana bw'iki gihe mu mudugudu wa kuri nyoko. Kandi uru Rwanda rukurikizaga nyuma. Umva nyine, nta kibazo, nta kibazo. Ubu ni kuba umwana yambwira gutya, bigaragara ko ari se wamworoye, ntabwo twarenganya nyina. Ese ntabwo ntege nk'iyi gihe tu. Okay, ntacyo. Mama wanjye, si abagabo bambara inkweto. Oya yemwa, sibyo? Wikita ku nkweto zanjye. Wajya tuza nawe. Nawe byakubaho, sibyo? Nawe Byambaho. byakubaho. Si ibiki? Mbese ubu nambaye nabi yemwa? Nanjye nyine. Umva arataye mada, umva arataye mada. N'ubundi sibyo? N'ubundi bibarekere. Ubundi uri kubona nanjye nta hantu mwari, ndakeka twigiriye mu nzu natwe tukagira uko Uje twigenza. kwendamo iki? Se wowe mwari mwagiye kuzana mu Uje kwendamo iki? Ego rata. Bareke bagende. Mujyane, bareke. Utagira ngo nurwane. Tureke kandi nta. N'ay'umutekano mwazongera gutanga, urumva nyine. Arewe. Ntayo da. Naho Amafaranga ubundi ndayafite, sibyo? Ndayaguha ugende. Okay, noneho amafaranga kereka nuko gufunga kubwo wakiri umugore Inde se? wanyu weho. Gufunga. Wamugira inama akareka natwe tukajya gukora bwombe bwombe. Gufunga ni ugukora iki? Mugende. Oya, ndajyana n'umugore wawe. Uzabaze ndi. None ndajyana nande? Izanjye. None ndajyana nande? Ngo ngaho niba ariyo uyumva ko ari byo mucana. Tujyane mu nzu cyangwa twigire muri hoteli? Ibyo sinindeba. Mwumva, twigire muri hoteli. Bye bye. Nshyira inyuma njya kurara. Oya. Uragiye. Ndagiye, kigende. Namwe mugende ukwanyu, nta soni. Genda sha. Abantu batagira isoni gusa nta. Genda. Nagiye. Ariko Oya, nese mugarutse kugira. Genda. Nagiye, nagiye, nagiye. N'ubundi aragiye. Mama aragiye. Sigara aho barwana. Mama aragiye, mbaye uwanjye. Ariko naherutse kumva wa mwana w'inshuti yanjye ari kuvuga ngo hariya hepfo hari udukobwa twiza, nanjye kanjye kureba kamwe.